Otuna kwihuta antapo. Aze bakwiye kubanza mu munsi. Rwabugiri yarasinye. Omar Rwabugiri yarasinye ni na uri bubanze mu izamu rya police. Ariko nabyo byantunguye. Nyuma yo kumva bakame yasinye. Na Omar Rwabugiri ubuse rihungu ntagowe ko. Amakuru numvise gahungu ngo bagiye kumubaga. Gahungu bagiye kumubaga rihungu nuwa gatatu. Rihungu wa gatatu subwo azabona izamu rya. Rihungu nuwa gatatu. Na sozi uyu mwaka yibonera amafaranga ariko ashobora kuzaba wa kabiri azaje mu ihunga rushomari nanje niko ihunga ashobora kuzabona umwanya wa kabiri n'umutoza muhagaze z'ukuntu byagaze cyangwa abantu arangara akabwa na bakama w'ubuze yawe umutwara ahubwo rihungu nanyumva ashaka kumenya mbere abana basiga bigara yakira rawufite Pierre rawufite rihungu za 20 rihungu kugira abatumanya wa mbere wa mugani eh abana barimo barigara mbere yuko Rayon Sports sinyisha boneri na torufe ni barangara mbere ko bone Rayon Sports sinyisha boneri bari bavuganye na rihungu biranga polisi yankumurisha amasezerano iyo gurisha amasezerano yo polisi gurisha amasezerano urumva icyo gihe nta bakame umutoza yarataravuga bakame nta kizere donc bari bafite muzungu yaratarazana ibya bakame na Omar so muzungu rero niwe wafashe icyemezo cyo gushimisha azamubiri Rwabugiri niwe ubanza Rwabugiri arabanza murabona mu kibuga 10 bakame se nawe hari bakame ntago yakoze imyitozo Kame ntawe uhari. Bakame arakina muri weekend ntagihindutse. Nta kibazo gye. Cyangwa ku munsi w'ejo bazakina na Interpol. Kugura bakame ne. Rwabugiri umaze iminsi utandikwa 2-2. Kuri Musanze aza mufite icyizere. Polisi kugura bakame ni icyiza. Macho zose Rwabugiri akeneye polisi. Oya zabivanga bakame hari yabanzemo. Icyiza ni bakame hari. Ndabyizeye ko rihunga zatwara umwanya Rwabugiri. Ijana wenda kuri bakame niho bigoye. Icyiza nuko twemera ko abari inyuma Rwabugiri bose bamurusha. Icyiza. Bose baramurusha. Ari bakame na rihungu baramurusha bose. Eh. Cyane. Bose. Koko Rwabugiri twabanaga muri Mukura yarakonkobotse cyane keretse no kongo ni yisubiraho. Akavuga ngo ndashaka gusubira mu bihe byanjye. Byashoboka ko yabanza makana gumamo. Ariko niba ari uyu tubona abakinnyi bacu badashimwa kabiri. Ari mu izamu ejo ari mu mwangaza ari mu muziki ari ejo ari mu bakobwa ni inde abakinnyi bacu mu Rwanda n'ose umukiri ubona n'izi nibyo yose nabaswa nibyo kabisa ni imyitwarire hanze y'ikibuga imyitwarire hanze y'ikibuga nicyo kibazo gusikiza polisi yakoze ni kingi kinemera aho kugira ngo utunge Omar wenyine muterekeho bakamufitiye experience ushobora kugufasha umutereke w'uwo mwana bita rihungu utegereze gahungu ariko ikintu kirimo kiza nakunze kazungu Omar ni umwaka umwe bakame n'uyu mwana ni isezo rihungu ni isezo bivuze ngo bose barimo gusoza umwaka ninde uzongererwa ninde uzongererwa ubwo bivuze ngo buri wese agiye gupambana agomba gusoza amasezerano ashaka buri wese agiye gupambana cyane ko bose umuzungu ari wabahisemo ni umuzungu mwenyewe kazungu ndibi byiza nta wundi muntu umusaruro ntacyo zitwa umuzungu ati ngiye ndashaka ntimwanumye igikombe nyeneye Omar Rwabugiri nyeneye Jarike Bakame gahungu najye kwibagisha simple komite ya police ati karibu nibijya urwose notari shaka narakwizeye ntuzantenguye bakame niwe wa mbere ntuzantenguye aha ubwo waruvuze rero ko mwizamu harimo Rwabugiri mu gihe bakamada hari kuri kabiri kabiri radu bisanzwe kabiri rero ni radu kuko ni wakinyize match gatanga gatatu oya turavuga ikipe kwiye kubanza mu inyuma kwiye kubanza mu bivuga ngo urabona eh turavuga ikipe kwanza ndavuze abatatu nuye shaka kwanza Rwabugiri ngo rero mwizamu terekamo bakame nubwo adahari ntari bukire uyu munsi turavuga ikipe kwiye kubanza mu police ni bakame rero ni bakame jari kimwizamu kabiri radu gatatu rutanga bisanzwe yego kane gatanu Foste na Omar batatu bo hagati Marite Fabrice Muhagira Kizimana Zidane yego batatu bimere Danu Sengimana nyiri bumoso Onesime ku icyenda karindwi Ozi nabonye notari kane gatatu nabonye notari atayipanga kuri bench reka nabonye notari atayipanga kuri bench Savio nashaka kuburamo kuri notari ubwo arasha kwirasa maze ni nawe ufite igitambaro cyambaye ni wagihaye none se ibyo ibyo bimbwiye iki none se kuri hari ingingo ni yagihoranaga yakoraga iki se ari kamera neza kazungu ati ibyo bimbwiye iki kazungu nkije kuri izi match ebyiri narebe iki kazungu turabaza oya reka nanga ubuhamye kazungu urabizi ko twari turi kumwe mu mujyi shingiye kuri match ebyiri maze kubona match ya Bugesera Savio ntiyararimo ariko nshingiye kuri match ya Mukuri Huye niwe mukinyi wakinye neza ahubwo umuntu uri hasi umuntu uri hasi burya nicyo nababwiye twebwe urukikano tubera beza ni hehe iyo ukoze neza turagushimiye ukoze nabi turakunenga Savio ari hejuru ya papi
papa ari hasi papi yasubiye inyuma ku rwego rukomeye kazuzi ko namukundaga uzi ko cyiza agira imikwaje n'amakufura ariko na Savio n'abanze yasi ni umukinyi witekereza Savio ariruka ubameze neza ugari umupira we muri leyo Savio ameze neza arumwambije nyine ko Savio n'ese bonda mwanga oya icyo nanjye nicyo nemera rwose nibyo nanjye nibyo nanjye mvuga nyine Savio wa undi w'umurabyo ukina kabira hura n'ibibazo ko Savio ariruka Savio natakaza baro. Macha ya mukura la ichinye kabisa. Urumva niwa ni Savio la urugwembe. Leka wariko mbivuga. Leka bishima njiru munsi. Abishima njiru fungu njiza. Niwa rituwe meza. Niwa rumaga. Kutu zireba. Kutu munsi tulazireba zo sereka tusicha mamas. Agenda. Ikyo jihe Onesimu ya kuichata. Dana akajya kuicyenda nibyo Dana akajya kuicyenda kuba ariki nabataka batatu nibyo si ya system ya kane kane kabiri ariko se Dana umushye ameze neza inde oze aya nabuga ameze neza ashoko yarasubiye makazu cyako tukigenda kuri rya zina mbogo nimeze neza oze nanjye amakuru cyumvirizo nera mbogo mbogo nimeze neza umuzungu arashaka umuntu kina rumwe rumwe ukoraho pa pa oze yaba ari Savio na Dani na Onesimu oya Onesimu oze aramutari mu bwo Dani uzi misemyo Dani ari kwikenda uko abihindura oya kwikenda simwizera Onesimu yaguma kwikenda niba uzata meze neza Onesimu naguma kwikenda kuko Dani buri yakini mande zombi aye bana hindura bagurana bagurana Dani karindwi Savio 11 Onesimu 9 noneho bwoze ishakishe ashaka intuzo ajye gushaka forme niba uzata ikiza uyu munsi turazireba zose ejo tuzatuvuga ibintu twiboneye niyo kiza cyabye aha urakoze cyane nibyo navugaga Savio uyu munsi du confirme ibutare wara confirme mbona nongera kubona Savio Savio ndashaka kukubona anatanga assist igitego ukize impaka yo kuruhanda nyize kuruhanda yirukansa abasisi urabona kwa kuntu yirukankaga akakuzenguruka akagusiga nibyo yakose Savio najya kambwira abanyarwanda Savio rwose ubuye meze neza hari umuwinga hatari wakira muri Simba cyangwa Yanga uyu munsi nari umuranga uraza guhura na nari umuranga watabizi wanageze ku rwego rw'uko mbona atavahari papari bisobanuye ko nta rwango rubaho nazamura urwego abanze papi ari hasi simbi kubwiriya ko mbavuga ko Marite ari urwembe ko mbavuga ko Marite ameze neza kandi yari igeze gusubira inyuma cyane uzi ngo papa ariruka aperi ya kumurekura ari hasi cyane agicomeka za baro Nawasigaza gukinira hagati. Buryo mu mediateri wara umuwinga warangiye. Iyo kazunga kubwiye. Azana baro hagati. Azikinira hagati. Ntabwo yinjira. Igiye cyari ngiye. Aragushuka akageza hagati wagakora ku baro bwinshi kugira ngo arimo arakira. Dore ngo uyu hanta. Ni ryari wabonaga Savio yafunze inguni? Baro zose zana hagati. Yabaga ari hagati. Zose. Ese umuwinga ujya hagati? Arajya hagati gukora iki? Papi rero ni wasi. Ari isharabizi ko nta mwuka afite ukwiruka. No nibwo kwiruka. Ari bugaragare abantu bose agafata baro yinjiramo hagati. Yinjiramo hagati. Uyu munsi ari ba Marite, ari muhagire. Baguhire Zidane. Uyu munsi urajya hagati ujya gukora iki? Ukoramo iki? Cyo gukora muhagire ntaga kintu uyu munsi. Ararwaye. Fite imvune kabisa nibyo. Muhagire ntaga ni urutare bugaragare na Vare. Ubwo Evode arabanzamo. Sinzi niba muzungu aterekamo Evode cyangwa yewe ubi kwiye ariko Evode nubi ko yareka mutoza bayeme bafite urwego rwabo mutoza niwe ubifite mu biganza Nutale niyo tubivangira Francis Nutale ukeneye gutandukanya Evode na yemi Evode azaguhanza mu yemi